Ahagana ku isa 12 na 25 bishyira saa 12 n'igice z'umugoroba kuri uyu wa kabiri tariki 10 z'ukwa mbere 2023 nibwo umwe mu bakozi bakora mu kabari kazwi nka Arsenale gakorera mu nyubako y'inkundamahoro yadutabaje ngo nyuma yo kwirukanwa na nyirabuja atamuhembye ngo arimo kumuziza ko ashaka kumukata amafaranga y'inyama bahaye umukiriya zipfuye. Nyuma yo kumva iyi mpuruza twashatse kumenya amakuru y'amashira kinyoma kuri iki kibazo tunyarukira muri iyi nyubako y'inkundamahoro ahakorera aka kabari kahawe izina rya Arsenale. Tuhageze dusanga uyu mukozi telefone ngendanwa yamaze kuva ku murongo, ariko tuvugana na nyirabuja wamukoreshaga mu gasuzuguro kenshi. Avuga ko ngatigeze aduhuruza ngo twakagombye kuvugana n'umukozi waduhamagaye, ngo kandi ngo kuba umukozi yakwirukanwa si igitangaza, ngo kubera yuko n'imyitwarire ye ishobora gutuma asezererwa. Iyo twemerera kutuvugisha twari kumubaza ikijyanye n'izi nyama ziboze baha abakiriya zo zifatwa nk'intandaro yatumye umukozi we yirukanwa, ariko niko yahise yinjira muri kontwara acururizamo yirundira amacupa atagishaka no kutuvugisha. Umwe mu bakozi bakorera muri aka kabari utifuje ko amashusho yashyirwa ahagaragara ndetse n'ijwi rigahindurwa kubw'impamvu z'umutekano we, avuga ko gutanga inyama zipfuye muri aka kabari basa n'ababigize umuco, ndetse akanasaba ko ubuyobozi bwakabarenganuye ngo kubera ko uyu mukoresha wabo adahwema kubacunagiza. Kintu bamuhoye mabije nyine yamutumye komande, abakiriya bamutumye komande hanyuma inyama zari zaraboze, noneho abakiriya baranga komande banze komande birangira azigaruye mabije aravuga ngo agomba kuzishyura. Naho ngaho byahereye rero aramurenganyije kunze kudukata wakererewe akagukata ibintu nk'ibyo. Oya, none se twabigenze tubwo nyine nitubona nyine biturambiye tuzigendera indani. Niyo Nshuti Emile ni umuyobozi w'inyubako y'inkundamahoro avuga ko atari bwo bwa mbere bihanangirije aka kabari, ngo kandi n'ubu bagiye kubikorera ubugenzuzi. Muri aka kabari wasanga hari inyandiko twabandikiye igendanye no kandi itatwaye igihe kinini cyane igendanye no gucimangira no kwimakaza isuku bigomba gukorwa buri munsi, kandi ba nyirabyo bakabigiramo uruhare. Rero iyo hatanzwe amakuru ameze gutyo ku bijyanye n'inyama wenda natwe tumenyesha inzego zibikurikirana zishinzwe gupima ubwo buziranenge zikaza zikareba koko ibyo bintu ko ari ukuri ako kabari kagakurikirana. Nubwo mu gitondo turohereza abakozi bacu nabo babikurikirane turebe. Nyiraka kabari yitwa nde? Ako kabari nkeka ko ari ak'umudamu witwa Janine. Ibi binashimangirwa n'umunyamabanga nshingwabikorwa w'uyu murenge wa Kimisagara bwana Karisa Jean Soveri, aho yatubwiye ko iki kibazo bagiye kugikurikirana mu buryo bwimbitse. Ubugenzuzi burakorwa, ariko ubwo tubonye n'amakuru ni byiza ko mpamuduhaye n'amakuru atwe ni ukuza tugahita dukurikirana tugafata imyanzuro ikwiriye. Ntabwo umuntu akwiriye gutanga ibintu bitameze neza. Icyo tuba dusaba abaturage ni uko bajya baduha amakuru icyo bajye kitameze neza tugafatanya kugira ngo tubihane, ibyo ntago ari byo. Ibi bibaye mu gihe abafite utubari ndetse n'amahoteli n'amaresitora muri rusange bahora bakangurirwa kwita ku isuku y'ababagana ndetse n'ibyo batanga
mu rwego rwo kwirinda uburwayi bwa hato na hato buterwa n'umwanda wa banyira amaresitora. BTN TV mu murenge wa Kimisagara mu karere ka Nyarugenge mu mujyi wa Kigali. Ndindahiro Valensi papi. Ni bamwe mu batwara abagenzi kuri moto bazwi nk'abamotari bakorera mu majyaruguru y'u Rwanda mu karere ka Rulindo mu mirenge ibiri haba uwa Murambi ndetse n'uwa Masoro bakomeje gutabaza biturutse kuba ari bamwe mu bapolisi bo mu muhanda basigaye babahagarika bakoresheje amatoroshi nk'uko basobanura iby'iki kibazo cyabo. Ikibazo dufite muri rusange ni ugukorerwa ubuvugizi ku kigendanye no kuduhagarika mu muhanda mu masaha ya nimugoroba duhagarikwa n'abapolisi bo kuri sitasiyo ya Murambi. Ni mu murenge wa Murambi bakunda kuba bari mu kagari ka Mugambazi ariko bakajya no mu murenge wa Masoro. Kuduhagarika icyo twinubira baduhagarika badakoresheje ibyagenwe nta majire baba bambaye agarura urumuri. Noneho kuduhagarika bakoresha itoroshi akagukongeza itoroshi mu maso ugahuzagurika ukaba wana mugonga cyangwa se warenga n'umuhanda mu masaha ya nijoro guhera mu masaha atatu kuzamura. Noneho ugasanga nk'iyagutunze iyo toroshi wa mugonga cyangwa se ukaba wanagonga niwe imbere yawe cyangwa se nawe ukaba wanagwa bitewe no kuguhuma mu maso. Kandi tuzi ko polisi yacu ifite ubushobozi ifite ibikoresho bitandukanye hari urumuri rwagenwe ruhagarika ikinyabiziga mu masaha ya nijoro ruguhagarika yakagutunga ko nta rwo gahuma amaso kakaba ku mutuku ugahagarara aho ugeze ndetse kuko ubunacanye itara wamukongeza ijire yambaye ikagarura urumuri. Oya nta majire babambaye nkeka ko ari abapolisi bari ku mutekano ariko bakihindura bakigira abashinzwe umutekano mu muhanda kuko baradufata kandi bamfasha inshuro zirenze eshatu. Ubu ni ubuhamya nkubwira nkanjye byabayeho. Ikibazo dufite ni amatoroshi batumurika nijoro bitewe n'ahantu uva n'aho urimo kujya ushobora gutaha bwije kuko ntabwo abantu bose bataha ku manywa. Abapolisi akenshi na kenshi hari igihe usanga ari bane cyangwa ugasanga ari nka batatu biterwa n'abakozi iryo joro bafite igitoroshi. Bakomeza bagaragaza ko ibi bitoroshi bikoreshwa n'aba bapolisi bishobora kuzabatera impanuka biturutse ku rumuri rukabije biba bifite. Icyateza impanuka mbona ni itoroshi. Iyo toroshi dukongezwa akaguhuma amaso. Icyo tusaba ni ukuba nimba bemeje ko tarafiki iza mu muhanda nibambare jire igaragaza ko ari umutarafiki n'umukongezaho urumuri urubone ubone ko ari umupolisi uri imbere yawe ndetse bahabwe n'igikoresho cyabugenewe gihagarika umumotari wa nijoro cyangwa se n'imodoka. Noneho najya kuguhagarika ashyiremo acane iryo tara ryabugenewe bitari itoroshi. Turumva ko twahindurirwa ku bijyanye n'ihagarikwa ryacu. Wagera bakumurika itoroshi bikarangira warenga umuhanda kuko itoroshi bifite ubukana buteye ubwoba. Ikintu dusaba rero turagira ngo babahe ibikoresho byabugenewe natwe tugire ubuziranenge bw'ubuzima bwacu. Ubundi nta myenda baba bambaye y'amajire asanzwe ya traffic. Baba bambaye polisi ariko nta munsi n'umwe nababona bambaye jire nta na rimwe. Turasaba ko ndabizi ko leta yacu ifite ibikoresho nta kibazo dufite kindi iyo kazi baba bakarimo turabyemera ariko nibabahe ibibaranga niba ari jire bayambare bajye mu muhanda tumenye ngo ni traffic iri mu muhanda niba naguhagarika umenye ko ugiye kukubaza ibyangombwa ari traffic. Ese ubundi hari abari bakura n'impanuka batewe ibyo bitoroshi n'abo bapolisi? Akenshi na kenshi kubera abantu benshi babitsemo ubwoba akenshi na kenshi baragata bagasubira inyuma ariko akenshi na kenshi hari n'abazarenga umuhanda bitewe n'iyo toroshi. Hari abakata bagasubira inyuma ugasanga nimba wenda ayimutunze akubera ko bamaze kubamenya agahita akatira aho ageze akaba yagwa cyangwa akaba yagusha n'umugenzi bitewe n'uko uwo nguwo usubira inyuma hari icyo yikeka atujuje ari busabwe n'abo ngo abasanze imbere. Noneho hakaba n'imodoka bagira iyi ngiyi yabo ya pandagare ya polisi nayo murahura nk'aho yaretse ngo mubisikane cyangwa guhagarikire kure akakwitambika ukaba wagongana nayo. Ubwo icyo kintu nacyo twasaba kuba bazageza hagashyirwaho gahunda yo kuzajya babahugura mu mihagarikire yabo. Nimba twaye imodoka nanjye ntwaye moto mu gihe tugiye kubisikana akaba aranyitambitse ngo mbaze ibyangombwa bagiye babanza bashyire ku ruhande aguhagarike atayigutambitse kuko ayitambika mu muhanda ku buryo urebye nayo umwana agongana. Ni mu gihe tumaze iminsi tugerageza kuvugisha umuvugizi w'urwego rushinzwe umutekano mu muhanda kuri iki kibazo ntibyadushobokera. Iyi nkuru tukaba tuzayigaruka mu makuru yacu ataha. Remi Ngabo, Nziza BTN TV mu karere ka Rulindo mu majyaruguru y'u Rwanda.
Njyewe benshi baguye muri koma. Bari kuvuga gake gake. Baracyafite akuka ariko ibyiringiro mfite nuko bashobora kubaho bose. Gusa nyine urabona wageze ujyayo ngo urebe ko byagenze. Hari waciye mu kirahure rero agwa mu imbere. Nahagana isa amazi gitondo nibwo imodoka y'ikigo Party to Access itwara abanyeshuri ifite ibirango bya RAA 281 S yaje gucika feri ikarenga umuhanda amazi igakomeretsa abatari bake nk'uko bamwe mu baturage babashije kuba batabara aba bana babidutangarije. Nako umunyamakuru bakomeretse gusa nawe wasize ubuzima ariko bamwe amaboko yavunitse abandi amazosi yagize ikibazo abandi deja bakomeretse. Ego nawe wakomeretse ku buryo twabonye ndari muri mu buryo bushobora kumugeza habi ariko mu bigaragara bakomeretse. Bakomeretse rwose. Iki giti iyo kitaza kuhaba aba bana bose nta n'umwe wari kurokoka. Kuko nubwo ngo ha ni hahandi ujye wumva ngo Imana iratabaye bagarukiye hahandi nawe ubona ko ari habi. Umubyeyi nawe hagati aho umubyeyi wumbajije umubyeyi nawe dukuyemo aha hepfo we muri rusange ntabwo twari twabashije kumubona ariko siniko nawe tumubonye niyo mpamvu ubonye tumuzamuye nawe tumugejeje kuri tere ubu abaganga bagiye gukora ibikurikira. Imodoka iturutse hano ruguru gutya ariko isa nkaho yari yacitse feri ihita isimbuka ihita yikubitamo hariya mu biti. Abana harimo abangiritse cyane mva ni ibintu byari bitewe umubabaro n'agahinda. Hari abagiye bavunika amaboko, hari n'abagiye bacika ibisebe mwene aha mu mutwe gutya inyuma na hano mu gahanga. Mu bijyanye n'ubutabazi ni twebwe b'abaturage tubanjije kugera kuri bariya bana tukajya tubakura mu modoka tubazana tubaryamisha. Ni twebwe twabahaye ubutabazi bw'ibanze abaturage duhise tuhagera turi benshi tukazajya tubakura mu modoka baryamiwe n'ibyuma by'imodoka tukabakuramo. Iyo mbonye n'abana banegekaye cyane nta mwana n'umwe uri ufite imbaraga bose bararyamye nta mwana wakihagurutse abanye n'igikaye cyane. Oya, ubutabazi bwabaye ibanze cyane abaturage batabaye. Hari n'abo bacana umudugudu wa Rebero baje guteruramo abana bashaka ko n'abandi bahezemo bajya bateruramo bazamura bajyana nyine hafi y'umuhanda abantu bahita aho abaganga bahita babavurira bihuse kuko ubutabazi bwawe bari kuvura abana bakabajyana uko biri kose umwana ashobora nko kuvuga byanga bikunze hari icyizere ko nta mwana wenda uri bupfe. Bamwe mu babyeyi baba bana babashije kuba bagera ahabereye impanuka twashetse kubavugisha n'ibyadushobokera dore ko amarira n'agahinda byari byose maze dukomeza tuvugana n'aba baturage babashije kuba batabara aba bana bavuga ko icyateye impanuka bishobora kuba ari uko izi modoka zitwara aba banyeshuri zishaje. Iza modoka zitwara abagenzi yabonye ko nta bagenzi afite akajya kuyinduza irange akaza mu muhanda agatwara abana ajya gusangira ko gutwara abana nyine mwebwe mwakora ubuvugizi mukareba izo ngizo zarangiza ibihe mukazikura mu muhanda kuko umuntu akahabwa uburenganzira nyine kandi nimwe munabishinzwe mwebwe mukutuvugira ni mwebwe mwakagombye kubirebaho cyane polisi ikareba ikagira kontorore ku modokari. Njyewe benshi baguye muri koma bari kuvuga gake gake baracyafite akuka ariko ibyiringiro mfite nuko bashobora kubaho bose. Gusa nyine urabona wageze ujyayo ngo urebe ko byagenze. Hari waciye mu kirahure rero agwa mu imbere ariko nawe aracyahumeka yari munini cyane ariko naracyahumeka ndamukora ngo mama munini nabonaga bateruraga niwe waciye mu kirahure agwa mu imbere cyane ko umushoferi mbere yuko ahagurutse imodoka ayabanza akita nyine kureba ikinyabiziga. Ibi ni ibintu nanjye mbwa nasobanura ariko sinzi. Ni mu gihe ubwo twateguraga iyi nkuru twagerageje kuvugisha umuvugizi wa polisi ishami rishinzwe umutekano wo mu muhanda n'ibyadushobokera gusa ubwo twakubukaga ahangaha abana bari bamaze kuba bigaragara ko bakomerekeye muri iyi mpanuka bakaba bari 15 gusa bikaba byagaragaraga yuko isaha ku isaha n'ubundi umubare ushobora kuba waza kwiyongera. Remi Ngabonziza, BTN TV mu karere ka Kicukiro mu murenge wa Kigarama.